se mwebwe mwebwe muri abana. Gute nyine mwe muri abana, ntabwo muri abantu bakuru. Kumwigisha aba bagabo nyine bundi baza batugana, baza batubwira ibiri mu ngo zabo. Iyo aje akakubwira ariko yagufashe neza, iyo mugeze kuri iriya ngingo uramubwira ati bitewe n'uko nawe aba gukoze kubimukorera nabyabaze nyine uramwigisha akamubwira ati bigenze gutya kubitanga ubwiya bigenyeje gutyo ngira ngo iyo ageze no mu rugo arakomeza kwa kundi. Ariko abenshi hari igihe ntanikinani byabananze buriya abagabo benshi bakunze kumenya kurongora mu ngo zaba benshi ubona ari abagiye bajya hanze bajya bajya mu ndaro namwigisha akarongora akajya no mu rugo rwe akarongora neza. Noneho tubwire nk'imbogamizi muri guhura nazo muri iyi minsi. Imbogamizi duhura nazo ni iza leta itwiruka, urabona ni ibintu banabivuze ngo numva ntamusibye ko ngewe ahanini iyo nategeye hano mva ndimo hano gutya mu gashyekero hano ngo babivuze no mu nama ko indaya bazajya basanga zihagaze ku mihanda bazajya bazifunga. Ibyo turabizi. Iyo ni imbogamizi ya mbere. Iya kabiri iyo ugize ibyago bakagufata ngo bakujyane babaruhukiriza nyine aho ni kwa Kabuga indaya bazishyira mu buzima ziba zibayeho ni ikibazo. Nta zindi mbogamizi ibibazo njye sinibe njye ntabwo niba ariko ubu indaya ni ikintu cyibagirwa kure. Indaya abagabo baraza bakabona nubu akagenda wenda akagenda iyo ndaya imwibye n'amafaranga ejo yazagaruka kumutongoza ya ndaya igahakari wa mugabo niho agiye rero akamuhemukira. Nk'izo mbogamizi indaya nyinshi zihura nazo ariko kubera ko njyewe niba ntabwo njya niba njye sinjya niba sibirambaho. Yo kuba niba nagiye mbona indaya nyinshi zicwa kandi zikicwa nabi kandi akenshi zikaba ari izo ziba ziba, icyo kintu nicyo cyatumye njyewe numva ko nshobora gukora ikintu kiba cyanjyanye kandi kimwe nabyo gukora kora. Kubera ko njye natangiye mbabwira ko indaya ni ikintu kibagirwa kure, ndakwibye mu 1,000,000 cyangwa 1,080,000 ejo uzagaruka unonguze nongere ngo ye karibu kandi uje nta kindi kiba kikuzanye uje kwihorera ya mafaranga natwaye. Inyinshi njye nagiye nzibona zicwa na kubera iyo mpamvu. None se nko kuva watangira uyu mwuga ni nk'uwuhe muntu mwaba mwararyamye waba wibuka waba waragushimishije mbese akaba yaraguhaye n'amafaranga menshi n'ubu uba wumva utakwibagirwa? Njyewe uwanshimishije ntabwo mwibuka izina, ese mwibuka uba waraguhaye amafaranga menshi ariko uramwibuka wumva mbese nawe uranezerewe gukemurira ikibazo cyari kigukomereye muri icyo gihe? Njyewe uwampaye amafaranga menshi kandi na n'ubu kiyama ndamwibuka, ndamufite, turi kumwe, ndamufite. Ese ko ufite umutima mwiza bagenzi bawe bafite umutima nko kwiba cyangwa kugira gute wabashishikiriza iki? Njyewe abo tubashije kuganira na kubireka kubera nk'ubu hari uwo duherutse gupfusha ejo bundi yibaga pe, ariko twatangajwe nta mituweli yari afite kandi areba.